tutari ko kwa buze wakintu esikaritse kwazi watwinjuriyemo neza ewani cyangwa uriho ni imicyo la yarafite muri iyi misi none se warabuze olaye ntago mu kivuga ariko kagwe ihorera ubwo sinzi zuri nari bitu ewona muniga y'ikigiye wala yafunze n'imirwa. Subwambaye umva wambabariye numbe gatewe kandi umuti nusungwa n'umuti ayo ni umuti wa danje oyena gari umuti mbabara n'ukuri kumana singo konda sobeza nago nago ikintu kirura uyu ni umuti ivanjemo kwari ni kwari tem iwe uya shiri umva ni binini bita bya kinini katwumva uya shiri wambabari avari ko butari umva kirarwa bya danje subwambabari ukama umva tereka nkwe kamugireka uya sigize uya si uya sigisa aya kwatse subwambabari reka nkwe umbabari urumva shiri ibiri ya binini byahita bikwangiza uzi ko turwara diabete uyu ni umuti wa utanywe utarwara diabete ariko umbabaretse gato uretse gato ibi ni ibinini kamubwire avanjemo ibyo bita za potasiyum za hydro oxide waturemba shebi waturemba umva reka nkwereke reka nkwereke nkwereke shebi asuka ko nkureka urware ko ubusingiye uretse ariko yewe ibi ngibi byo byahita bikwica waturwara asima asima kandi yica ku wowe kinini koko harya urwaye iki Je suis un peu plus Anyiciye kire we. Anyiciye kire.